Nzajya mbyuka mu gitondo, saa sita, nimugoroba, buri munsi ngasanga nyambariye boxer. Ubu ngubu noneho ndamwica, ndamumara, ndamumara. Cyakora nambaye boxer nyinshi pe. Iyi ngiyi uzi ko yo nta nubwo iri gufata ibintu, ndagaswe. Iyi ngiyi ni fresh. Ako garaferi afite akaboxer kari fresh, n'ibyana ndabimaze ikikura. Boxer yanjye mwambara uruntu. Charlotte we, ngwino uyu munsi norosha turicana ibyo wigize na garafure, ntabwo ari budukire. Ndetse nigizemo garaferi si ubundi garaferi uko umaze iki? Petit frère ntaravuga amagambo abiri, ibwiriza ntaravuga kangahe? Kabiri. Oya, si ubundi garaferi ukumbaza iki, ukumbaza iki? Run. Kuba wanga ubisara ntugira ngo nukundisha imbaraga, ahubwo ngereka ngo ubwire nuko naketse ko garafure ari hafi. Nubundi ubundi mwana ujya wireba agasize ntako wagira ngo abandi bajyaga bakuziritse. Ukuntu garafure iraresha, reba ukuntu ngiye nanjye ndi gisore, iminwa uri murefu murefu nyine ko. None se ubundi mama ajya kukwita yakwishitse nabi ngo uri murefu nyine, uri murefu mukisi, uri murefu muki? Iyo gutukana nibyo ushoboye, ndago wabinika. Si ubundi waje wabigiraho. Ngaza ngo murefu, ngo yanaze imbere murefu, ngo mubiki, ngo buki. Icya mbere urusha ubwenge, uri ikigoryi. Icya kabiri nkurusha kwitondera, igisambo. Yego, wenda kurya urabindusha, ariko njye nkurusha ibindi byose, ibyo aribyo byose. Ahubwo reka mbanze ngo Ariko Mana yaje kugira by'amadage ngawe, ni ukuri ko Imana ni ugupfusha uhagaritse. Ni ukuvuga ngo garafure nkanjye ngo by'amadage ni bibi, wazajya ukajya gushaka abatakubereye amadage, nta soni gifite n'utwo wakiranije. Ubundi mama ajya kukwita nabi yakwise murefu, karefura ubusa. Ah, ni akabanja ari ikindi wateka. Ubundi umunyarwanda yabivuze ukuri, nta bihanga bibiri mu nkono. Ntabwo wagira utwo rungano uko nguko ngo ugire n'ubwenge bwinshi. Reka reka, ibyo ntabwo bibaho. Kugira ubone ko ndi murefu wa nyawe, nagukozamo n'utuntu tw'udushyi buriya kugira ngo utazongera kumenyera n'umunsi wa rimwe. Ngo wambaye, ngo wambaye. Ngubu mupfuye iki? Izi ntambara z'urudashira muba muri gupfa iki kabisa? Mbese bacano we, mbese bacano We, izi ntambara z'urudashira muzigabanye aya matiku, mumbwire munsobanurire myizi iminsi muri gupfa iki? Ah, we, murapfa iki? Nusi nyine. Umva. Nyine garafe mu Rero garafure, ukuntu ugiye bimeze uyu mwana njye nyine njereka ngo nukuri garafure, nukuri kundemeye mu gihe wabikoze. Abashyira kuri raperi, intambara z'urudashira zanyu ndazirambiwe. Rwose garafure, nukuri kuri, nukuri njye garafure, kabanza mubwire. We, shimama pale, hasi hasi. Muracyari ubundi ngiye mumbwire byahereye mu rugupfa iki? Izo ntambara zanyu ndazirambiwe. None si nyine njye sinaherekana, ndikubwira iki. Ceceka ngo ziba. Garafure, mva ukuntu byagenze. Ndi kubabaza mu rugupfa iki? Garafure, hano hari Izo ni intambara zanyu, ngomba kuzikemura, zakemera zitakemera. Urabizi Charles, umwanda agira awurusha ingurube, inkoko n'ibindi binyamaswa byose. Ndetse rimwe gashaka boxer n'akandi Agahuyu ke ko ndakamenyera. N'akandi kariya azuga arakambara. Ikintu cyambaye ni uko yagiye kugereka abakobwa bose tuziranye bo baguze akaboxer zanjye kandi ari akanjye banakazi. None nje ibyo ari kuvuga ntabwo Oya, nje nshaka hagati yanyu ni iyana. Ni iyanjye. Nge ko nambaraga ibyanjye gusa, nge nta Muhaguruke hagati yanyu, muhaguruke mumbwire uyambaye mbese nyira, muhaguruke mbasore. Yego, haguruka cyane, haguruka cyane kwa garafure. Agafe ntigihaguruke cyane. Haguruka badusake na Ugize None se urukoni box atari iyanjye? Reka turebe, reka turebe, none kubwisha niba ari iyawe. Ah, ni iyawe. Amakogisa y'abandi ikuremo, none niba ari iyawe. Garafure, reka we ndetse garafure. Wabona kitarebye n'amasogisi kara yacu.